bitewe nuko kwezi ari umuturanyi wacu, ubwanga wacu turimo kuvuga n'isi yacu muri rusange, bisa nk'aho abahanga, abashakashatsi ndetse n'abakunda isanzure, abangaba bose bagiye biha intego yo kujya kureba uko ku kwezi byifashe. Ubutumwa bwinshi bwo kugera ku kwezi bufatwa mu buryo butandukanye cyane, arimo bwo abantu boherezwayo, hakaba kandi n'ubwo ibyogajuru ari byo ubwabyo byijyana, cyangwa se nanone hakoherezwayo amarobo. Aha rero akaba ari nabwo benshi bakwibaza nk'igihugu cya mbere cyageze ku kwezi, ese abantu bagezeyo ni bangahe? Muri aba ngaba se haba harimo umugore? Uyu munsi tugiye kugaruka ku bihugu byageze ku kwezi, turebe kano gahigo byakoze katazigera kibagirana mu mateka y'isi, aho kugera ku kwezi ndetse bimwe muri ibyo ngibyo bikanasiga amabendera y'ibihugu byabyo, byabaye nk'ikimenyetso gikomeye kigaragaza ubuhangange bw'ibyo bihugu. Uyu munsi kandi tukaba turi bunagaruke ku byiswe ikinyoma cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho benshi bavuga yuko ngo zabeshye yuko zageze ku kwezi. Ese byaba ari ukuri cyangwa se byaba ari ikinyoma? Twifashishije ibinyamakuru bitandukanye birimo nk'icyitwa artistar.com cyandika cyane ibijyanye n'isanzure, tukifashisha kandi nasa.gov ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Uyu munsi tugiye kuganira kuri ibyo bihugu byageze ku kwezi, hamwe n'amateka menshi umuntu yakwibaza kuri ibi. Ndagusaba gukora subscribe hano kuri Yvette Sandrine niba utarayikora, kugira ngo n'ibindi biganiro bitandukanye uzajye ubasha kubikurikirana umunsi ku munsi, harimo n'ibijyanye n'isanzure. Ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine. Igihugu cya mbere cyageze ku kwezi, nk'uko nawe waba ubizi cyangwa se ubyiyumvisha, ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu mateka y'isi nabwo bizibagirana yuko kino gihugu cy'igihangange aricyo cyabaye icya mbere cyagize umuntu wa mbere wabashije gukandagira ku kwezi. Mu mwaka w'1969 abashakashatsi ndetse bakaba n'abahanga mu bijyanye n'isanzure b'abanyamerika, aho bari bayobowe n'uwitwa Armstrong ndetse n'umupilote witwa Buzz Aldrin, bahise baba mbere bakandagije ibirenge byabo ku kwezi, maze icyo gihe bahita banasiga ibendera rya Amerika, bagaragaza yuko kino gihugu aricyo cyesheje agahigo ko kuva isi yabaho aribwo bwa mbere umuntu abashije gukandagira ku kwezi. Nyuma yaho bakaba baraje kumurika icyogajuru Apollo 11 bifashishije muri urwo rugendo. Amerika rero ikaba yaragize uruhare runini cyane mu bushakashatsi abantu bagiriye ku kwezi, dore ko kugeza none binyuze muri gahunda ya Apollo, ubutumwa bugira kuri 32 bwo kohereza ibintu cyangwa se abantu ku kwezi bwagiye bukorwa na kino gihugu. Ubutumwa bugira kuri 32 bukaba ari nabwo butumwa bwinshi bwakozwe n'igihugu icyo ari cyo cyose cyohereza abantu cyangwa se ibintu ku kwezi. Igihugu cya kabiri cyabashije kugera neza ku kwezi ni Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti. Mu mwaka w'1986 igihe Uburusiya bwari bukiri umurwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti, nibwo kino gihugu cyifashishije Proton K mu kugera ku kwezi. Iki gihe rero kikaba cyarahise kiba igihugu cya kabiri cyageze neza nyuma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyamara ariko nanone mbere y'uko Uburusiya bugera ku kwezi nyuma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, byari mu gihe cy'intambara y'ubutita, aho Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti bari baragerageje imbere ya Amerika kugera ku kwezi. Icyo gihe Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti zikaba zari ziri imbere ya Amerika, ndetse kandi icyo gihe zikaba zari zaramaze kohereza ubutumwa bw'igenzura ku buso bw'ukwezi, nubwo bwakoreye impanuka n'ibigende neza nk'uko babyifuzaga. Ubwo butumwa bwa mbere bw'igerageza bwari bwakozwe na Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti, bukaba bwari bwabaye mu mwaka w'1959, mbere w'imyaka 10 ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigera ku ntego yazo. Iyo amateka akunda maze riragerageza rikagenda neza, ubwo Umurusiya wa mbere aba arahise yoherezwa mu kwezi. Kugeza uyu munsi iyo biza kugenda gutyo, amateka barimo kwivuga ukundi kuri ubu. Misiyo zigera kuri 23 cyangwa se ubutumwa bugira kuri 23 nibwo bumaze gukorwa na kino gihugu kuba cyajya ku kwezi. Igihugu cy'Ubuyapani nacyo turagisanga kuri uru rutonde. Iki nicyo gihugu cya gatatu cyageze ku kwezi, aho cyabigezeho muri Nzeri umwaka w'2007. Abangaba bifashishije icyo bise Selene cyangwa se Kaguya Mission. Icyo gihe babaye ba gatatu bageze ku kwezi, nyamara ariko nanone indi myaka myinshi imbere yaho, ubwo ni mwaka w'1990, kino gihugu nabwo cyari cyaragerageje kujya mu kwezi, ariko kandi nabwo biranga. Ahangaha bari bagamije kwiga ikoranabuhanga ryose bazakenera kugira ngo abandi Bayapani nabo bazabashe koherezwa mu kwezi. Misiyo zigera kuri 2, iyo muri 1990 ndetse n'iya 2007 nizo zifatwa nk'izo kino gihugu cyabashije kwesa kuko bacyagera ku kwezi.
Igihugu cy'Ubuhinde nacyo ni ikindi gihugu cyaciye agahigo ko kuba cyagera ku kwezi. Abangaba bageze ku kwezi mu mwaka wa 2008 bifashishije Chandrayaan-1 mission. Iyi misiyo y'Abahinde ikaba yaramaze amezi 10 maze ituma hanamenyekana byinshi cyane ku bijyanye n'amazi ku kwezi. Iki gihugu nicyo wavuga cyonyine cyagiye ku kwezi bitari mwihangana, ahubwo kigiye mu bushakashatsi bw'ikintu runaka cyanagize umumaro ku isi yose muri rusange. Igihugu cy'Ubushinwa nicyo gihugu cya gatanu cyageze ku kwezi, akaba ari nacyo gihugu giheruka yo kugeza ubu. Abashinwa turabizi ko ari mu bihugu byateye imbere ku isi mu bijyanye na tekinoloji. Iki gihugu kandi kikaba cyarananditse amateka yo kuba igihugu cya kabiri mu gushinga ibendera ryabo ku kwezi, aho ibyo cyabikoze mu mwaka wa 2020. Ni nyuma y'imyaka irenga gato 50 igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gishinze ibendera ryabo rya mbere. Iri bendera ry'Ubushinwa rikaba ripima hafi kilo kimwe ndetse rikaba rikoze mu bintu bikomeye cyane. Uhagarariye kino gikorwa cyo gushinga ibendera ry'Abashinwa ku kwezi witwa Li Yunfeng yabwiye ikinyamakuru Global Times yuko rino bendera ryashyizweho ibintu bikenewe kugira ngo ribashe kurindwa imbeho yo ku kwezi. Uyu wari uhagarariye uno mugambi yavuze yuko ibendera risanzwe ritari gushobora kurinda imbeho yo ku kwezi. Iri bendera ry'Abashinwa rikaba ryarasanze andi mabendera menshi y'Abanyamerika yagiye ashingwa ku kwezi mu bice bitandukanye. Habarwa yuko ku kwezi byibura kugeza uyu munsi hari amabendera 6, 5 y'Abanyamerika ndetse n'iringiri ry'Ubushinwa bashyizeho mu mwaka wa 2020. Iki gihugu ariko nubwo ibendera ryabo barishyizeho vuba, nyamara ibijyanye no kugera ku kwezi kuri bo byatangiye mu mwaka wa 2007. Byari mu cyiswe Change 1 Lunar Probe, aho intego nyamukuru yabona ubutumwa bwari gukora ikarita ya 3D yuzuye y'ukwezi. Ubwo mu kubisobanura neza wavuga yuko bari bagamije gukora ikarita igaragaza neza ukwezi mu buryo busa n'ubwanyabwo, ku buryo umuntu wese wayibona ashobora gutekereza yuko ari mu kwezi. Muri rusange Ubushinwa bukaba bwarasoje mission cyangwa se ubutumwa bugera kuri 7 ku kwezi, kandi burateganya kohereza abantu guturayo ahagana mu mwaka wa 2030 cyangwa se mbere yaho. Ikindi Ubushinwa bwakoze kidasanzwe nuko nyuma yo kwiga neza imiterere y'ukwezi, Abashinwa aribo banditse amateka akomeye yo kujya ku ruhande rwa kure ku kwezi, aho nta muntu cyangwa se nanone robo byari byarigeze bihagera. Ahangaha akaba ari nabo bashinze ibendera ryabo. Muri make rero aho amabendera ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ashinze ndetse naho ibendera ry'Ubushinwa rishinze ku kwezi ntaho bihuriye. Bikaba binasobanura yuko mu gihe Ubushinwa bwakwifuza kujya gutuzayo abantu, ushobora guhitamo kino gice cyitaruye cyane aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika yashinze amabendera yazo. Igihugu cya Israel nacyo ni igihugu cyagerageje kenshi kuba cyakohereza ikintu runaka ku kwezi. Ejo bundi mu mwaka wa 2019 ubwo bari babigerageje ku yindi nshuro, icyogajuru cy'Abanya-Israel cyashwanyukiye ku butaka bwo ku kwezi, hanyuma gitangira kumanuka kubera ibibazo bya moteri cyagize. Kino cyogajuru akaba ari cyo cyogajuru cya mbere cyari cyoherejwe ku kwezi n'abantu bikorera batari leta y'igihugu. Umushinga wacyo wari wariswe Bereshit cyangwa se itangiriro, uko wari watwaye miliyoni 100 z'amadolari y'Amerika. Kino cyogajuru cyagize ibibazo bya tekinike ubwo cyariho kimanuka ngo kigwe neza ku kwezi, maze rero biranga kihonda ku butaka kitagishwanyuka, bituma igihugu cya Israel kitagaragara kuri uru rutonde. Iyo bigenda neza ubu ngubu twari kuba turimo kubwira yuko ikindi gihugu cyageze ku kwezi n'igihugu cya Israel kirimo. Intego ya kino cyogajuru rero yari ugufata amafoto ku kwezi hamwe no gukora ubushakashatsi Aba-Israel bifuzaga. Muri uyu mushinga abikorera muri Israel bari bagamije ko igihugu cyabo nacyo cyaba icya 4 kigejeje icyogajuru ku kwezi mu buryo bwiza butabayemo impanuka n'imwe, nyuma y'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya ndetse n'Ubushinwa. Kugeza ubu ngubu kandi ibigo by'isanzure bizwi nka Space Agencies bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya n'Ubushinwa nibyo bigo byonyine bimaze kohereza ibyogajuru bikagwa neza ku kwezi hatabanje kubaho impanuka. Abangaba barimo kubigerageza kugira ngo barebe uko baba bakane. Uwitwa Morris Kahn wari uyoboye no mushinga yavuze yuko ntako batari bagize ariko kandi bikaba byaranze. Yavuze yuko ngo iyo byanze ku nshuro ya mbere wongera ukagerageza. Iki cyogajuru kidatwarwa n'abantu cyari kimaze ibyumweru 7 kigenda urugendo ubundi rumara iminsi mike ku bindi byogajuru kugira ngo kibashe kugera ku kwezi. Abikorera muri Israel bari bagiye kugerageza yuko igihugu cyabo nacyo gishobora kuba cyagaragara kuri uru rutonde. Gusa ariko ku itariki 12 z'ukwezi kwa 4 umwaka wa 2019 nibwo kino cyogajuru cy'Abanya-Israel cyari kigiye nyine kugera ku kwezi cyakoze impanuka maze ibyo ngibyo biranga. Ibyo ngibyo byose tumaze gukubwira wabifata nk'isomo umuntu akubwiye uramutse ubajijwe ikibazo hanyuma ukanumva igisubizo.
buri kibazo n'igisubizo kiri buze kuza gutuma wumva neza ibyo twakubwiye mu ncamake, hanyuma umuntu avuge yuko ari byo wasigarana. Ikibazo cya mbere kiravuga ngo ni ikihe gihugu cya mbere cyageze ku kwezi? Mu by'ukuri mu buryo bwumvikana neza, igihugu cya mbere cyohereje ikintu kigakora ku kwezi ni Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti, aho abangaba bifashishije icyogajuru cyitwa Luna 2 mu mwaka w'1959 baciye agahigo, dore ko nubwo byagenze nabi maze hakabaho impanuka, ariko Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti arizo zari ziri imbere cyane kuko bazageza ikintu runaka ku kwezi. Ibi ngibi bikaba byaranatangije ihangana rikomeye cyane ndetse no gusiganwa mu byerekeranye n'ikirere, kugira ngo hagati y'Uburusiya ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bazarebe uzoherezaho ikintu kandi bikagenda neza. Ubwo Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti nizo zohereje bwa mbere ikintu cya mbere cyageze ku kwezi. Ahangaha kandi nta nubwo umuntu yaharenga atagarutse ku mbwa yitwa Laika, imbwa yitangiye benshi ndetse no kumenya amakuru y'isanzure. Muri uku gutangiza ingendo zijya mu isanzure, wabyumvise yuko ryari ihangana rikomeye riri hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Abarusiya. Muri kino gihe byari ibihe by'intambara y'ubutita bizwi nka Cold War, aho byari ihangana muri tekinoloji hagati y'ibyo bihugu ndetse no kuyobora isi mu bya politiki. Muri iki gihe kandi Abarusiya bitwaga Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti bari barenze kure Abanyamerika mu bijyanye no kogoga isanzure. Bwa mbere rero Abarusiya bohereje mu isanzure icyogajuru gikwije amakamera yo kubika amakuru agaragaza isanzure. Iki cyogajuru kikaba cyaritwaga Sputnik 1. Nyuma noneho nibwo imbwa yitwa Laika, ikanaba ikinyabuzima cya mbere cyagiye mu isanzure mbere y'ibindi, yatangiye urugendo rwayo. Iyi mbwa yitwa Laika yari imbwa isanzwe yo ku muhanda ndetse byanagorana kumenya igihe yavukiye. Gusa ariko abayoherejeyo bavuga yuko byibura ushobora kugenekereza yuko yari ifite imyaka 3 y'amavuko, ikaba yari imbwa y'ingore. Iyi nyakabwana niyo Abarusiya bahisemo gushyira mu cyogajuru maze bakayohereza mu isanzure. Intego nyamukuru bano Barusiya bari bafite ntabwo ari ukujya kureba iri mu isanzure, dore ko ibyinshi bari barabibonye mu mashusho y'icyogajuru cyagezeyo bwa mbere aricyo Sputnik 1. Ahubwo Abarusiya bari bafite intego yo kumenya uburyo n'igihe byasaba imbwa ngo ibashe kurokoka iri mu bizwi nka zero gravity. Ahangaha rero akaba nta mbaraga za rukuruzi ziba zihari. Tugarutse kuri ino mbwa yitwa Laika, irimo kwahagira cyane, igaragara nk'irimo kwibaza iby'ikiremwa muntu kigiye kuyikorera. Bayivanye ku muhanda, nyuma yaho bagerageje kuyitaho mu buryo bwose bushoboka kugira ngo ibashe kurya neza, barayoza ndetse ni nabo bayihaye izina rya Laika. Ino mbwa rero ikaba nyuma yaraje gushyirwa mu cyogajuru cyiswe Sputnik 2. Abarusiya bayishyizeho ibikoresho byabo ku buryo itumanaho n'iyo mbwa riri buze kuza kugenda neza. Ku itariki 3 Ugushyingo umwaka w'1957 aba Barusiya bohereje mu isanzure icyogajuru cya Sputnik 2. Nibyo imbwa Laika nayo yari muri kino cyogajuru cyo mu bwoko bwa spacecraft. Yari misiyo y'ubwiyahuzi kuri Laika, ariko kandi nta yandi mahirwe yari ifite cyangwa se uburenganzira bwo kuba yagira ikibihinduraho, kandi nta n'uburyo bwari bwo bwose bwari buhari bwo kugaruka ku isa n'inzima. Mu masaha ya mbere ibintu byose byagendaga neza, byaje gupfa ahubwo ubwo bimwe mu byo bakoreshaga byagize ikibazo bijya hasi. Ibi ngibi rero bikaba byari ibikoresho bishinzwe kugabanya ubushyuhe mu cyogajuru. Ino mbwa yitwa Laika yagize ibibazo by'ubushyuhe bwinshi, ariko kuko nta kindi yari gukora yahisemo gutegereza urupfu maze iricara. Mu masaha makeya cyane Laika yapfuye biturutse ku bushyuhe bwinshi bwari buri muri icyo cyogajuru. Nta gushidikanya kuyimbwa iri mu ntwari z'abastronoma cyangwa se abahanga mu bijyanye n'isanzure. Ino mbwa yakoze ibyo umuntu atari kubasha gukora. Nyuma y'iminsi 162 Sputnik 2 yoherejwe mu isanzure, ibice bimwe na bimwe byayo byagarutse mu kirere cy'isi maze igarukana ikibatsi cy'umuriro nk'uko bigendekera bimwe mu byogajuru bigaruka bivuye inyuma y'ikirere cy'isi, aho nyine biza bifite umuriro. Byashoboka yuko n'ivu rya Laika naryo ryari riri muri icyo cyogajuru. Mu kuzirikana akamaro katagabanyije k'ino mbwa yitwa Laika, Abarusiya bakaba barayikoreye igistati cyangwa se ikibumbano muri Moscow, umurwa mukuru wa kino gihugu. Ni igistati cyo kwibutsa ikiremwa muntu yuko habaye imbwa y'ingirakamaro yabanjirije ibindi biremwa byose birimo n'abantu kugera mu isanzure ndetse ikanahasiga ubuzima. Ikindi kibazo noneho wakwibaza ni ibihugu bingahe byabashije kohereza abantu ku kwezi. Kugeza uyu munsi nubwo twabonye yuko ibihugu byinshi byakoze misiyo zageze ku kwezi, nyamara kugeza none igihugu kimwe cyonyine nicyo cyabashije kohereza abantu ku kwezi. Iki ngiki nk'uko nyine wabitekereza nta kindi ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika.
Kino gihugu kika muri gahunda yacyo yiswe Apollo kimaze kohereza abantu bagera kuri 12 mu kwezi, ndetse abangaba bagera kuri 12 bakaba ari nabo bantu bonyine babashije kugera mu kwezi. Wahita wibaza noneho ikibazo kigira kiti ese muri abangaba 12 bageze ku kwezi haba hari abakiriho kugeza none? Muri aba 12 bagiye ku kwezi, abantu bane bonyine muri bo nibo bakiri bazima, abandi bose bakaba baritabye Imana kubw'impamvu zitandukanye z'ubuzima. Ubwo igisubizo cyumvikana kuri ibi ngibi rero, umuntu aramutse akubajije igihugu cya mbere cyageze ku kwezi, wavuga Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti, ariko kandi mu kubisobanura neza ukavuga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika aricyo gihugu cya mbere cyohereje umuntu wa mbere ku kwezi. Ni nacyo gihugu cyonyine gifite abantu babashije kugera ku kwezi. Ikindi kibazo noneho umuntu ashobora kwibaza ni haba hari umugore cyangwa se umuntu w'umwirabura waba yarageze ku kwezi? Igisubizo kuri icyo kibazo ni oya. Kugeza uyu munsi nta mugore cyangwa se undi muntu wirabura wari wagera ku kwezi. Gusa ariko NASA ifite umushinga witwa Artemis, aho ifite umugambi wo kuzohereza umugore wa mbere ku kwezi hamwe n'umuntu wa mbere wirabura. Gitezwe yuko muri uyu mushinga hazanakoreshwa tekinoloji y'ubuhanga buhambaye mu gushakisha byinshi ku kwezi bitegeze bishakishwa na mbere. Gitezwe yuko kandi nazizanafatanya n'abafatanyabikorwa batandukanye mu by'ubucuruzi mu kugera kuri izo ntego. Ibyo ngibyo rero bikaba bizafasha no kureba uburyo vuba cyane bigendanye n'ubumenyi bwo ku kwezi abantu ba mbere bazoherezwa kuri Mars ndetse n'indi mibumbe itandukanye. Ikindi kibazo cya nyuma wamenya abantu bashobora kwibaza nuko kugeza ubu ngubu nubwo twabonye ko hari ibihugu byinshi byagerageje kujya ku kwezi, nyamara ibihugu 3 byonyine ari byo bimaze gushobora ubutumwa bugana ku kwezi mu buryo bworoshye. Ibyo bihugu ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti cyangwa se Uburusiya hamwe n'igihugu cy'Ubushinwa. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2020 nk'uko twabibonye, Ubushinwa bukaba bwarohereje icyogajuru maze kigwa ku mpera z'ukwezi mu buryo bwiza cyane. Hashize imyaka irenga 50 hari amakuru menshi cyane avugwa ku bijyanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamwe no kuba yaba yaragiye ku kwezi. Hari abavuga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaba yarakoresheje agace kitwa Area 51 cyangwa se Zone 51 hanyuma ikabeshya abantu yuko yaba yarageze mu kwezi. Inkuru yo kugera ku kwezi bwa mbere k'umuntu yavuzwe mu kwezi kwa karindwi mu mwaka w'1969. Ni inkuru yarebwe n'abantu babarirwa muri za miliyoni ku isi yose, ariko kandi nyuma y'imyaka irenga 50 kugeza na n'uyu munsi hari benshi bakivuga yuko iriya nkuru yuko Amerika yaba yaragiye ku kwezi yaba ari ibihuha. Ikigo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kiga ku isanzure Universe ndetse kikiga no ku byogajuru kizwi nka NASA gitangaza yuko amakuru y'ibitekerezo atandukanye yakomeje kugenda ashyira ku kigero cya 5% umubare w'abaturage ba Amerika bemeze yuko kugera ku kwezi ari inkuru z'ibinyoma. Icyo kigero nubwo bigaragara yuko ari umubare mutoya, ariko uwo mubare urahagije kugira ngo utume hakomeza kubaho ibitekerezo bisobanura ukundi no ngingo ijyanye no kugera ku kwezi. Niyo mpamvu rero natwe muri kino kiganiro cyacu tugiye kubigarukaho turebere hamwe ese bemeza yuko Amerika yabitarageze ku kwezi bashingira kuzihe ngingo. None se mu by'ukuri kuko Amerika ntabwo yaba yaragiye ku kwezi? Twifashishije ibitangazamakuru bitandukanye birimo artstars.com, nasa.gov ndetse n'ibindi byandika ku bijyanye n'isanzure. Ibyo ngibyo nibyo tugiye kurebera hamwe muri aka kanya. Icyambere, abemeza yuko Amerika itagiye ku kwezi, impamvu y'ingenzi baheraho bavuga yuko nyine binari igihuha nuko mu myaka y'1960 ikigo NASA nta koranabuhanga cyari gifite ryari gutuma gishobora gukora igikorwa cyo kujya ku kwezi kandi kikagenda neza. Ikaba yaratumye bavuga yuko bishoboka yuko NASA imaze kubona yuko ibyo ngibyo bidashoboka kuba yagira ku kwezi, yaba yarahimbye inkuru z'uko kugera ku kwezi kugira ngo ihigike cyahoze ari Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti Uburusiya bwa none. Icyo gihe byari bihanganye mu nkundura yo kugera ku kwezi. Icyo gihe Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti zikaba zari ziri imbere cyane ya Amerika, zikaba ndetse zari zaramaze kohereza ubutumwa bw'igerageza cyangwa se bw'igenzura ku buso bw'ukwezi nubwo bwakoreye impanuka maze ntibugende neza. Izi nkuru kandi zikaba zinagaragaza kudashira amakenga umwimerere w'amagambo yamamaye ya Neil Armstrong y'intambwe ntoya ku mugabo, intambwe nini ku nyoko muntu. Aya magambo tukaba tuzagarukaho mu kindi kiganiro. Izi nkuru zikaba zaratangiye gukwirakwira hafi neza ubwo icyogajuru Apollo 11 cyari gisubiye mu rugo kivuye muri ubwo butumwa, ariko kandi zanarushijeho kumvikana ubwo hasohokaga igitabo cyiswe We Never Went to the Moon, America's $30 billion Swindle, cyangwa se nanone ugenekereje mu Kinyarwanda kikaba kivuga yuko Amerika itigeze igera na rimwe ku kwezi, ko ahubwo ari ikinyoma gikomeye.
Iki gitabo kikaba cyarasohotse mu mwaka w'1976 hashize imyaka mikeya byemejwe yuko umuntu wa mbere yakandagiye ku kwezi. Cyanditswe n'uwitwa Bill Kaysing, umunyamakuru wari warahawe akazi n'urwego rwo kwamamaza rwo mu kigo cy'uwahoze akora mu kigo cya NASA. Iki gitabo rero ukurikije uwacyanditse, amakuru yari afite ndetse n'ibyo yashyizemo, kikaba cyaravomwemo ibitekerezo bikomeye cyane, nyuma byanaje kwifashishwa na benshi mu bahakana kugera mu kwezi ko byabayeho. Hanyuma ikindi kintu cya kabiri gishingirwaho n'abahakana yuko Amerika itigeze igera mu kwezi ni ukwizunguza kw'ibendera rya Amerika ahantu hatarangwa umuyaga. Urutonde rurimo ibimenyetso bishingiye ku mafoto nko kuba nta nyenyeri zigaragara inyuma ku ifoto igaragaza ubutaka bwo ku kwezi, ndetse n'ikivugwa yuko ari ukwizunguza kw'ibendera ry'Abanyamerika nyamara ahantu hatarangwa umuyaga, n'ibindi bintu byashingiweho na benshi bavuga yuko kino cyari ikinyoma gikomeye Amerika yashingiyeho ivuga yuko yaba yarageze mu kwezi. Uwitwa Michael Rich, umushakashatsi mu bumenyi bw'ibijyanye n'isanzure muri kaminuza ya California muri Amerika, avuga yuko hari gihamya ya siyanse yo guhinyuza iyo miterere. Avuga yuko ibendera ryapfunyaraye kubera imbaraga zakoreshejwe na Armstrong na mugenzi we Buzz Aldrin ryagumanye iyo foroma kubera yuko imbaraga za rukuruzi cyangwa se gravity zo ku kwezi ziri ku gipimo cyo hasi inshuro 6 ugereranyije n'izo ku isi. Ibyo ngibyo rero bikaba ari byo byatumye uko ibendera ryari ryameze, ni ukuvuga ryipfunyaraye, ari gutyo ryakomeje kumera. Akaba yarasobanuye yuko ririya bendera ritari ririmo ryinyeganyeza nk'uko benshi babibonye. Ikindi kintu cya gatatu cyashingiweho na benshi mu guhakana ibyo ngibyo ni ikirere kitarangwamo inyenyeri. Mu bintu bigaragarira amaso, abakana ingendo zo kuri kuno kwezi bavuga nuko amafoto yafashwe agaragaza kugera ku kwezi anerekana yuko ikirere nta nyenyeri zari zirimo. Ibi ngibi ushobora kwibaza ngo ni ukubera iki byabaye. Umwarimu wigisha ibijyanye n'imiterere y'ibigize isanzure aho abyigisha muri kaminuza ya Rochester Institute of Technology muri Amerika, asobanura ko ibyo biterwa n'uko ubuso bw'ukwezi bugarura urumuri rw'izuba, ko ariyo mpamvu bigaragara mu mafoto akeye cyane. Uko gushashagirana rero akaba yaravuze ko gusa nko gupfukirana urumuri muri rusange rudafite imbaraga rw'inyenyeri. Niyo mpamvu yavuze ko tudashobora kubona inyenyeri mu mafoto y'ubutumwa bwo mu kwezi bw'icyogajuru Apollo 11, aho urumuri rw'inyenyeri ruba rufite imbaraga nkeya cyane nk'uko yabisobanuye. Hanyuma ikindi cya kane benshi bashingiyeho bavuga yuko ngo Amerika yaba itarageze mu kwezi nahanyuze ibirenge, benshi bavuze yuko ari ibinyoma. Ahaciye ibirenge by'abagabo bagiye ku kwezi, uko hasigaye hagaragara nayo n'indi ngingo yibasirwa n'abahakanigera mu kwezi rya Amerika. Bavuga yuko kuba nta buhehere buri ku kwezi byari gutuma bidashoboka gufata amafoto yamamaye arimo nk'igaragaza ahanyuze ibirenge bya Aldrin. Ariko kandi Professor Mark Robinson wigisha muri kaminuza ya Arizona State University yo muri Amerika akaba yaratanze igisobanuro cyabyo gishingiye ku bumenyi bwa siyansi. Yavuze ko ubutaka bwo ku kwezi butwikiriwe n'igice kigizwe n'amabuye n'umukungugu cyitwa regolith, kikaba ari igice cyorohereye cyane kandi gitebera byoroshye cyane iyo gikandagiweho cyangwa se gihonyoweho. Yasobanuye yuko kubera ibice bito bigize ubwo butaka bifite ukuntu biteranye, ibice by'ikirenge bikinyuzeho biguma bigaragara niyo urukweto wambaye rwamaze gutambuka. Yavuze yuko kiriya kirenge kizahaguma imyaka myinshi, amamiliyoni umuntu adashobora kubara. Robinson yavuze ko kuno kwishushanya kw'ibirenge kuzaguma kugaragara mu kwezi mu gihe cy'imyaka ibarirwa mu mamiliyoni kubera yuko nta atmosphere iba ku kwezi, kubw'ibyo rero akaba nta n'umuyaga uhaba. Ibyo akaba ari byo bizatuma kino kirenge mu myaka ubwo abantu twese turi ku isi tuzaba twarashize kizakomeza kuhagaragara. Ikintu cya gatanu benshi bashingiyeho bavuga yuko Amerika itagiye ku kwezi ni ingufu zari kuba zarisha abo bahanga mu bumenyi bw'isanzure. Ababihakana bavuga yuko ingufu zikikije isi zari kuba zarisha abo bahanga mu bumenyi bw'isanzure. Izo ngufu zizwi ku izina rya Van Allen Belt zikaba zituruka ku guhura k'umuyaga wo ku zuba ndetse n'ingufu zo ku isi. Mu bihe bya mbere byo guhatanira kujya ku kwezi, zino ngufu ni kimwe mu bintu byateraga impungenge abahanga mu bumenyi bwa siyanse, kuko bari bafite ubwoba ko abahanga mu bumenyi bw'isanzure bashoboraga gukorwaho n'ikigero cyazo kigashobora kuba cyabahitana. Ariko nk'uko byatangajwe n'ikigo NASA, abari bari mu cyogajuru Apollo 11 bamaze gusa amasaha atageze kuri 2 mu gice cy'izo ngufu mu gihe cy'urugendo rwabo. Hanyuma hari zino ngufu hakabije, ubwo bushakashatsi bukaba bwaravuze ko batigeze bamara iminota irenze 2. Ibyo rero bikaba bisobanuye ko batahamaze igihe gihagije cyo kuba bagirwaho ingaruka n'izo ngufu, ko ariko kandi iyo nanone baza kuhamara igihe kinini
bishoboka yuko ibyo abahakana yuko bategeze bagira mu kwezi byari kuba, maze izo ngufu zikaba zabahitana. Hanyuma none muri kano kanya umaze kumva ingingo 5 zishingirwaho n'abantu bahakana yuko Amerika itaba yarigeze yohereza abantu ku kwezi, izaba byemeza zifatika cyangwa se nanone bahinyuza abo ngabo babihakana, bityo bashingiraho ni ikihe? Nubwo hari benshi bagenda babihakana, yewe na n'uyu munsi bakaba bagihari kandi cyane, nyamara hari ibimenyetso bishingiye ku mafoto byasigayeyo kandi bihinyuza abahakana kugera ku kwezi. Nanone ni ingenzi kuvuga yuko urukurikirane rw'amafoto yafashwe na robo y'ikigo NASA kandi akaza gutangazwa na kino kigo agaragaza abaheruka gufotora mu bihe bya vuba ahantu hatandukanye icyogajuru Apollo cyageze. Aya mafoto akaba yaratanzwe n'iperereza ryazengurutse ukwezi guhera mu mwaka wa 2009. Aya mafoto kandi akaba agaragaza ibimenyetso bikomeye by'uko rwose kugera mu kwezi byabayeho. Ikindi kandi abangaba bashingiraho bavuga nuko aya mafoto yafashwe muri no myaka ya vuba agaragara neza 100% nkuko yafashwe mu myaka ya mbere nayo yarameze. Ibyo ngibyo rero bikabisobanuye yuko koko Amerika iramutse itaragiye mu kwezi, iramutse koko yarifashishije agace kitwa Zone 51 kariya kavugwamo amabanga menshi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, byabishoboka yuko byibura nk'ari hakandagiye ruriya rukweto haba harahindutse kubera umuyaga ugaragara muri Zone 51. Byabigoranye yuko Zone 51 nta muyaga waba uyirangwamo nkuko mu kwezi byaba bimeze. Ikindi kandi ni ikigaragaza icyogajuru Apollo 11 cyageze, aho ushobora kubona ibimenyetso cyasize ku butaka ndetse n'ibisigazwa by'ibintu bitandukanye cyagiye cyifashisha mu bushakashatsi bwacyo. Ukurikije amafoto ya vuba ndetse n'amafoto ya kera uburyo bisa neza, bikaba bigoranye cyane kuvuga yuko nanone Amerika yongeye gusubiramo mu buryo bugaragara ibijyanye na Apollo 11 ibya byarakozwe mu myaka 50 ishize. Ikindi kandi hari n'amabendera gihagaze bwuma yashinzwe n'abantu 6 bari bakirimo, ndetse kandi iryo perereza rikaba ryaragaragaje n'ibicucu byabo ku buso bw'ukwezi. Hanyuma noneho kugera uyu munsi niba ku kwezi koko bitarabayeho, Abarusiya kubera iki baba batarifatanyije n'ababihakana? Nkuko twabirebye, Abanyamerika ubwabo abenshi muri bo nibo bagenda bahakana yuko abandi Banyamerika bagenzi babo batabashije kugera ku kwezi. Nyamara igihugu cy'Uburusiya cyagiye kigirana ibibazo byinshi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nta na rimwe kigeze gihakana ku mugaragaro yuko igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kitigeze kigera mu kwezi. Icyo gihugu kandi kikaba ari cyo gihugu cya kabiri cyabashije kugira misiyo yakunze yabashije gutuma kigera ku kwezi. Ibyo rero mafoto Abarusiya bafashe bakaba batarigeze bakana yuko Amerika itageze mu kwezi. Ikibazo kimwe rero gikunze kubazwa abihakana ni niba byari ikinyoma koko ku cy'Uburusiya icyo gihe bwari mu ntambara y'iswi y'ubutita nyine buhanganye na Amerika, kandi nabwo buri muri gahunda y'ibanga yo kwereza abantu ku kwezi, kubera iki kino gihugu cyo cyemera yuko habayeho kugera ku kwezi. Uwitwa Robert Ronias wahoze ari umunyamateka mukuru w'ikigo NASA yaravuze ati niba tutarigeze tugera ku kwezi tukaba turimo turabeshya kubera iki Abarusiya bari bafite ubushobozi ndetse n'ubushake bwo kubihinyuza batigeze babikora. Ati rero kubw'ibyo ngibyo njyewe nta rindi jambo na rimwe nakwigera mbivugaho. Niba Abarusiya batarigeze bakana yuko tutagiye mu kwezi kandi aribo bageze bwa kabiri nyuma yacu, ntabwo ntekereza yuko hakabaye hari umunyamerika uhakana ibyo. Iby'uko Amerika yagiye mu kwezi cyangwa se naho yuko bitaragiyemo, naho ngaho tubisoreje, aho buri muntu wese ashobora kwifatira umwanzuro bitewe nyine n'ibyo yizera. Twakubwiraga ibigira kuri 5 ababihakana bashingiraho, ubwo kandi tukatuza kwishimira nawe igitekerezo cyawe cy'uburyo byumva. Ngayo rero amakuru ushobora kumenya kubijyanye n'ukwezi ndetse n'isanzure, nkaba nizera yuko niwajya kubyibaza ibibazo byinshi bitandukanye muri kano kanya ubashije kubisobanukirwa. Uze kuza kutwandikira ikindi kintu wifuza kumenya kubijyanye n'isanzure, hanyuma tuzakikubwire mu bindi biganiro. Ndakwibutsa gukora subscribe kugira ngo n'ibindi biganiro bimeze nk'iki ngiki uzajye ubasha kubikurikirana. Wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine.